Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na si. Ikaze kuri Kwizera Yesu TV, ingendi klima bagemahe. Turabakunda cyane, umwanya ku wundi, umunota ku wundi, igihe cyose dushima ukuntu mubana natwe mu buryo bumwe ku bundi. Mwese abakurikira Kwizera Yesu TV turabubaha cyane. Ibihe byiza rero. Uyu mwanya ni umwanya mwiza twongeye kwakira umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana yageze mu Kwizera Yesu TV, ntago ari ubwa mbere, ni ubwa kenshi kandi azakomeza kuko turamukunda kandi muri w'Imana yamushyizemo ibintu bikomeye muri iki gihe agomba gusangiza benshi tukiri kuri iyi si bariho. Rero turakwakira papa, muraho neza. Muraho muraho. Amakuru. Ni meza. Badukurikiye barifuza ko bakumenya, nanone hari abagiye babagurikira ubwa mbere, muri bande, hanyuma kugira ngo muze kutwiza mu ijambo ry'Imana, ariko byibuze bamaze kumenya abo muri bo. Bakundwa ba Kwizera Yesu TV, muraho ndabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amazina yanjye nitwa Munyeragwe Laurent, banjiriste muri itorero rya Batsinda ryahoze ari paruwasi Batsinda, ariko ubu ni itorero rya Batsinda muri paruwasi ya Gasabe. Nkaba nifuje kuza kuganira namwe ijambo ry'Imana. Hagati aho ngaho ko ndi kubona uri umubyeyi mukuru, ubu ni mwavuze nka ryari, bimeze gute mbere yuko mubwiriza, ariko nako mukatubwire gatoya nk'umunota umwe watubwira ngewe ni iki twagenze gutya, twarushye gutya, kuko abantu ba kera mwagiye mugira amateka akomeye mu ivugabutumwa. Navutse igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na gatanu, mvukira ahantu bita Igihinga muri komini Mugambazi, hahoze ari komini Mugambazi, ubu ni akarere ka Rulindo. Hanyuma nakira agakiza mu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatatu, kandi uwo mwaka wa mirongo inani na gatatu nibwo majya kwakira agakiza, ni nawo nabatijwemo. Hanyuma mu kwezi kwa cumi n'abiri hafi, kuko majije gukizwa, niyumvishemo umuhamagaro wo gukorera Imana. Nibwo natangiye gukorera Imana nkiri umusore ntarashaka, mbwiriza ubutumwa, nigisha abanyamubatizo benshi, kuko mubo nagiye nigisha harimo n'ababaye abakuru b'indembo n'abakuru b'itorero, n'ubu bagikomeje umurimo. Abakuru b'indembo uri mwari muri evangeliste? Ikigihe nabigishaga ndi mu koranabushake, bya bindi bitangwa na volonteri, ubwo nari mu volonteri ariko w'imbere, w'imbere ufasha abavugabutumwa, ufasha abapasitori. Ni ukuvuga ngo iyo mirimo y'ivugabutumwa yo kwigisha abanyamubatizo nayikoraga mu gihe babaga badahari, biramenyera noneho barandika. Ndakomeza igipande kimwe nkakigisha, nkatanga raporo bakabatizwa. Twishimiye kongera kukwakira rero muri Kwizera Yesu TV, kugira ngo ugabure ibyanditswe byera, hanyuma uyu munsi udufitiye iki muri rusange? Uyu munsi ikibwiriza mfite kugira ngo ngeze ku bakundwa ba Kwizera Yesu TV, ni ikiganiro cya Nyamutunzi na Rozaro, umuntu w'umwami cyangwa wari ukomeye wabanye n'umukene. Tuganire, tugende duhuriza kuko byagenze urwo rugendo n'uko rwashoje. Nicyo bivuze mu gihe cya none. Turakwakire cyane mu Kwizera Yesu TV, ikaze. Murakoze cyane. Twabaha mikoro mugakomeza. Murakoze. Mana yacu turagushimye. Tugushimiye uyu munsi mwiza waduteguriye, kugira ngo tugeze ku bakundwa ba Kwizera Yesu TV, kugira ngo ijambo ryawe ridufashe twese, kugira ngo dukomeze kuba hafi yawe twihangana tugutegereje, kuko gutegereza ni ukwihangana. Ijambo ryawe rero rifashe umuntu wese ugiye kuryumva, ari uri mu Rwanda, ari mu mahanga, kugira ngo iri jambo ritwubake kandi yongere ritugaramo ibyiringiro. Ndagusabye rero kugira ngo Umwuka Wera akomeze arisakaza ahantu hose ubutumwa bwiza,
abo kwize ku isi yose kubabasha kumva ururimi mbisabye mu izina rya Bwira Yesu amen. Ndasoma ubutumwa bwiza bwaruka ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Ruka. Ndasoma umurongo wa 16 umurongo wa 19 ntangirira nkageza kuri 31. Titi iravuga ngo umugani w'umutunzi n'umukene. Hari umutunzi wambaraga imyenda y'imihengeri y'ibitare byiza iminsi yose agahora adamaraye, kandi hariho n'umukene witwaga Lozaro wahoraga aryamye ku muryango w'umukire. Umubiri we wuzuyeho ibisebe, imbwa nazo zarazaga zikamurigata mu bisebe, kandi yifuzaga guhazwa n'utubungukira ubungukira buva ku meza y'umutunzi. Bukeye umukene arapfa, abamarayika bamujyana mu gituza cya Aburahamu. N'umutunzi nawe arapfa arahambwa, ageze ikuzimu arababazwa cyane, yubura amaso areba Aburahamu ari kure na Lozaro ari mu gituza cye. Arataka ati, Aburahamu sogokuru, mbabarira, wohereze Lozaro akoze isonga akoze isonga y'urutoki rwe mu tubuzi, antonyangirize ku rurimi kuko mbabazwa n'uyu muriro. Aburahamu aramubwira ati, mwana wanjye, ibuka yuko wahawe ibyiza ukiriho, Lozaro nawe yahawe ibibi none aguwe neza hano, naho wowe urababazwa cyane. Kandi uretse n'ibyo, dore hariho umworera munini bikabije hagati yacu namwe, washyiriweho kugira ngo abashaka kuvaho hano kuzaho muri batabibasha, kandi n'abava aho batagera hano. Nawe ati ndakwinginze sogokuru ngo nibura umwohereze kwa data, kuko mfite bene data batanu ababurire ngo nabo batazaza aha hantu ho kubabazwa cyane. Aburahamu aramubwira ati, bafite Mose n'abahanuzi babumvire. Naho we ati, oya sogokuru Aburahamu, ahubwo nihagira uzuka akabasanga bazihana. Aramubwira ati, nibatumvira Mose n'abahanuzi ntibakwemera naho umuntu yazuka. Amen. Njuti za Kwizera Yesu TV, ijambo ry'Imana mu makuru dusomye muri ubutumwa bwiza bwa Ruka. Ruka yabwanditse asesenguye neza kuko yari umuhanga. Ruka yari umudogiteri, yari umuganga, yaravuraga, ariko yakira Yesu nk'umukiza we, haba intumwa ye. Kandi Ruka yari umugereki ariko yakira agakiza. Nawo wenyine utari umwisiraheli wari mu ntumwa za Yesu, yandika ubutumwa abusesenguye cyane kuko yabikurikiranye neza. Imana ishimwe. Ubutumwa yabukurikiranye neza, arabwandika neza, nta jambo ryamwisobwe, nta ryavuyeho. Noneho rero ubwo habayeho umutunzi, uwo mutunzi akagira umukene
wahoraga iwe uwo mukene yararwaye ibisebe ku buryo imbwa zo mu mutunzi zayaga ziza zikaregata mu bisebe bye noneho igihe kiragera dore ko uwo mukene yaranashonje ikibigaragaza nuko bibiliya ivuga ngo yifuza gutubungukira twimigati tubuye ku meza y'umutunzi niko biri tubwira ariko bukeye umukene arapfa Rozara amajije gupfa abamarika baraza bamujyana mu gituza cya Aburahamu bamajije kumujyanayo n'umukire ayisapfa umukire apfuye bibiliya ivuga ngo aragenda ajya kuzimu ageze kuzimu ngo arababazwa cyane ariko aje kurarama ngo abona Aburahamu na Lozaro ari mu gituza cye aramuhamagara ati sogokuru Aburahamu wakohereje Lozaro agakoza urutoki rwe mu mazi akantangiriza ku rurimi kuko mbabazwa n'umuriro Iburahamu aramubwira ati reka da wowe ukiriho wari umeze neza Lozaro nawe akiriho yari ameze nabi none ahangaha ari aranezerewe ameze neza naho wowe ahuri urababazwa cyane kandi noneho ikindi ntabwo bishoboka ko abantu bavuye aho ngaho baza hano kuko hari umworera muremure cyane kandi abari hano nabo ntabwo bashobora kuzaho kuko aricyo byakorewe imana idufashe aramubwira ngo ngo yowe yasogokura Aburahamu ngo nagira ngo ahubwo umwoherezi wacu ari kugitangaje bibiliya iravuga ngo umutunzi akiriho na Lozaro akiriho mu bigaragara ntabwo umutunzi yitaye kuri Lozaro ikintu kiriho bibiliya iravuga ngo Lozaro yararwaye ibisebe imbwa zo umutunzi zikaza zikabirigatamo kandi akifuza no kurya ibyo kurya ubuvungukira buvuye ku meza y'umutunzi ariko ntabubone imana idufashe cyane nuko bukeye apfuye Lozaro bibiliya iravuga ngo abamarayika baraza bamujyana mu gituza cya Aburahamu hanyuma umutunzi apfuye nawe aragenda gikuzimo arababazwa cyane nyamutunzi ntabwo yashoboye kwita kuri Lozaro igihe yari ariho ahubwo yashoboye gushaka kumwitaho igihe yashatse gushaka kumwitaho igihe yababazwa cyane n'umuriro arirengagiza inshuti za Kwizera Yesu TV umva icyo ubutumwa bushaka kutubwira burashaka kutubwira yuko umuntu mu gihe amaje abaye umutunzi mu gihe akomeye Imana imuteye iteka agomba kumenya noneho abantu bakenye bagomba kubitaho Imana idufashe cyane agomba kumenya yuko hari ibishobora guhinduka abantu bagomba kumenya itangiriro noneho bagateganya n'iherezo ntabwo nyamutunzi rero yateganyije itangiriro ahubwo byageze ku iherezo agowe ashaka kwiyambaza Lozaro yirengagije imibanire yabo Imana idufashe cyane abantu barirengagiza abantu birengagiza abandi abantu birengagiza abandi ariko iyo bibiliya iravuga ngo nyamutunzi amajije gupfa aragenda ajya ikuzimu bibiliya ikavuga ngo Lozaro amajije gupfa abamarayika baza bihuta bamujyana mu gituza cya Aburahamu wowe uyu munsi bakundwa bakwizera Yesu TV aya magambo urayumva hute aya magambo ashaka kuvuga ngo nibuke utegure igihe utegure n'iherezo Imana idufashe cyane bibiliya iravuga ngo iyaba barabanyabwenge baba baramenye iherezo ry'ubugingo bwabo birasaba kugira ngo umuntu niba ariho ameze neza atunze atunganiwe ariko amenye ko hari iherezo Imana idufashe kandi Imana itugirire neza amenye ko hari iherezo y'ibihe bizabaho by'ibihe bizaza
ntabwo nyamutunzi yitaye kuri Lozaro ahubwo yamwitayeho amajije kugera ikuzimu amajije kubabazwa n'umuriro. Ndagira ngo mbabwire ngo umuntu niba amenye itangiriro rye amenye n'iherezo, arindi iherezo rye. Itangiriro rimwe umunezero, ashobora kunezerwa, ashobora kumererwa neza mu itangiriro, ariko agomba kwibuka nuko hari igihe cy'iherezo. Imana idufashe cyane. Nyamutunzi yaranezerewe, bibi bivuze ngo iki? Ngo yambaraga imyenda y'imihengeri, imyenda y'imitare myiza, kandi kujya ngo yahoraga adamaraye. Imana idufashe, yahoraga adamaraye, yahoraga yishimye, yahoranaga umunezero, yumvaga nta cyamushobora. Abanyarwanda bamwe bagiye bakuzaje amajya kureba ngo umuntu yameze neza cyane ngo akomeye ngo ni ngo aravuga ngo ni ngo atekereza ko ni inkuba yo mu izungu itamushobora. Niko abantu bakunze kuvuga iyo babonye umuntu yikakaje, iyo babonye umuntu akomeye, nibwo bavuga bati abona ni inkuba yo mu ijuru itamushobora. Niho yabonaga ameze neza, yabonaga afite ibyiringiro byiza, yahoraga anezerewe, yari afite ameza meza, ameza yariragaho, Lozaro akifuza utuvungukiye ntatubone, yewe n'imbwa ze zikazegata mu bisebe bye. Ariko Bibiliya iravuga ngo amajije gupfa abamarayika amujyana mu gituza cya Aburahamu. Haleluya! Bamujyana mu gituza cya Aburahamu, ajya mu munezero, ajya mu byishimo. Ariko nyamutunzi wabayeho neza, wahoraga yambaye imyenda myiza, wahoraga adamaraye cyane, amajije gupfa ajya ikuzimu. Ariko ashaka kwitabaza Lozaro ku munota wa nyuma. Imana idufashe, kandi Imana itugirire neza. Ndagira ngo mbabwire ngo niba ufite itangiriro ariko umenye n'iherezo. Imana idufashe cyane. Abantu baradamaraye, abantu bameze neza, bafite ubutunzi, bafite amafaranga, bafite amamodoka, bafite amazu meza, bariho neza. Ariko Bibiliya iravuga ngo nyamutunzi amajije gupfa ajya ikuzimu. Imana idufashe, kandi Imana itugirire neza. Aratakamba, aratakamba, byarangiye rwa ngo abantu bazashaka agakiza, ariko byarangiye. Abantu bazashaka agakiza kandi bitagishoboka. Kwitegura ni none n'ejo. Abantu bamwe bakavuga bati umunsi wawe n'uyu, uwejo ntabwo wuzi. Kwitegura kwawe ni none, gushaka Imana na Imana kwawe ni none. Bakundwa ba Kwizera Yesu TV, gushaka Imana ni none. Wivuga ngo uzayishaka ejo cyangwa uzayishaka ejo bundi, koko ahejo ntabwo arahawe, ahawe ni uyu munsi. Urimo wumva aya magambo, Imana idufashe. Hanyuma byarangiye agiye kuzimu, birangira ashatse gutuma ngo bajye kureba imiryango y'iwabo. Ariko Aburahamu arababwira ati afite Mose n'abahanuzi bumvire, ariko naho ubundi niho umuntu yazuka ntago bakumva. Imana idufashe, kandi Imana itugirire neza. Bakundwa ba Kwizera Yesu TV, ndagira ngo mbabwire mwumva aya magambo. Tegura itangiriro, utegure n'iherezo. Nyamutunzi amajije gupfa, Bibiliya tubwiye ngo bamujyana ikuzimu. Ariko kubera ko Lozaro yari intungane, kubera ko Lozaro yari intungane, kubera ko Lozaro yakundaga Imana, kubera ko Lozaro nubwo yari akenye ariko afite imibereho yo gukunda Imana, abamarayika baraza bamujyana mu gituza cya Aburahamu. Imana idufashe, kandi Imana itugirire neza. Abantu baradamaraye, abantu baranezerewe, ariko mumenye kubanza guteganya itangiriro n'iherezo. Wireba itangiriro ahubwo reba n'iherezo, kuko kwiherezo Bibiliya tubwira ngo hanyuma nyamutunzi aragenda gikuzimu. Kwiherezo tegura itangiriro, noneho urebe n'iherezo uko bizagenda. Imana idufashe, kandi Imana itugirire neza. Abantu baranezerwa, abantu barishima, abantu bakumva rwose nta kibazo bafite, nta kibazo kiriho. Ariko igihe kigeze, nyamutunzi arapfa ajya ikuzimu, ajya kubabazwa n'umuriro. Uko niko bizagenda. Mutegure neza itangiriro, mutegure n'iherezo. Niba mu iherezo ry'itangira umeze neza, ariko ibuka ko mu ijuru hari Imana. Ibyo byibuka, mujye mwibuka ko mu ijuru hari Imana. Imana idufashe, ireba abantu bayo,
ibitegereza cyane uti kukibuze ngo ibitegereza cyane ireba Rozara rapuye amajije gupfa abamarayika bazaba bamutwara bigaragara yuko umuntu wese imana ibimucunga umuntu wese ari mu biganza by'Imana Imana dufashe kandi Imana itugirire neza ndagira ngo bage shuti za kwizera Yesu TV mwumve aya magambo ara bari hafi aya bari kure umuntu wese abanza gutegura inzira yakiriho abanza gutegura ubugingo bw'akiriho niyo mpamvu ivuga ngo yaba wari umunyabwenge wakwise kwiherezo ry'ubugingo bwawe Imana idufashe niyo mpamvu mvuze ngo niba utegura itangiriro noneho utegure niherezo Imana idufashe kandi Imana itugirire neza umuntu ashobora kwishima ubutunzi ni bwiza bumeze neza ariko ikibazo gikomeye nyamutunzi yaratunze ariko ntiyita kuri Lozaro kandi Lozaro yari umukene wabagiwe uko niko byanagenda n'ahandi hose niko byanagenda no mu bandi bose niko byabaho ku bantu bose nuko nk'uwo mutunzi ibaze kugira ngo umuntu ari mu rugo arashaka kugira ngo ahazwe n'utubungukira tuvuye ku meza ariko bibiliya iravuga ngo bukeye umwe mutunzi apfuye aragenda agikuzimo Imana idufashe cyane niyo mpamvu umuntu agomba gukorera Imana kiriho niyo mpamvu umuntu agomba kubaha Imana kiriho niyo mpamvu umuntu agomba kubaha Imana akireba gifite amaso yo kubona nibwo agomba kwizera Imana nibwo agomba kugendera n'Imana ariko nyamutunzi yishimiye ubutunzi bwe kandi niko abantu benshi nirira kwishimiye ubutunzi bwabo kandi ni byiza ariko bakamenya ko imbere yabo hari Imana izababaza ibyo bakoze Imana idufashe cyane imbere hari Imana umeze neza ubu nibyo ni byiza ariko umenya ko imbere hari Imana ubwo butunzi ushobora kuba uhawe n'Imana nta wabufashijemo nta wagize ute urabona nk'uwo mukene yahoraga ariko mu muryango w'umutunzi yahoraga ari aho ngaho kandi yameze nabi icyifuzo cye cyari gushaka guhazwa n'utwo dubungukira tube yakomeza y'umutunzi Imana idufashe cyane yari yaragowe cyane yari yahuye n'iyoza cyane ariko hanyuma apfuye bibiliya ikabitubwira ngo ajya mu gituza cya Aburahamu uwari udamari uwari umeze neza hanyuma apfuye aragenda ajya ikuzimu Imana idufashe kandi Imana itugirire neza ntago nkoresha amagambo menshi gusa kwari ukubibutsa yuko niba uriho ukaba uriho muri iyi minsi ukaba ukibona ufite amaso ufite ubwenge bureba utekereza tegura iherezo ryawe ukiriho hano ku isi kuko umwanditsi w'umubwiriza yaravuze ngo nyuma y'urupfu nta mushinga umushinga uba mbere ubu ngubu ubu ngubu nibwo basha gutegereza gushaka gukurikira Imana gushaka Imana gushaka Yesu nk'umukiza wawe Imana idufashe cyane ubu ndashaka gusengana n'umuntu wese wumvisha aya magambo akumva ashaka kwita kwiherezo cy'ubugingo bwe nyamutunzi yashaka kwita kwiherezo ry'ubugingo bwe aba yaragize n'impuhwe zo gufasha uriya mukene ariko kubera ko atabyitayeho kubera ko yabanaga bitamurora igihe cyarageze apfuye agikuzimo Imana idufashe cyane ariko uriya mukene mu bukene bwe yabashije kuba kwa nyamutunzi nubwo yahuye n'ingorane zikomeye ariko yabikiranutsemo kuko bibiliya itwereka gukiranuka kwe nuko yapfuye abamarayika bakaza bakamujyana mu gituza cya Aburahamu Imana idufashe kandi Imana itugire neza bakundwa bakwizera Yesu TV ndagira ngo mbabwire ko aya magambo umwuka wera agomba kuyabasobanurira mu mutima wanyu umwuka wera agomba kubaza namwe umwuka wera agomba kubafasha akabafasha aho muri haba mu mahanga haba mu Rwanda ahari hose umuntu yaba ari yumva ururimi ndamubwiye ngo niyite kwiherezo ry'ubugingo bwe Imana itugirire neza ngiye gusengera umuntu wumvisha aya magambo akumva yafata umugambi akumva yafata intego ngiye kumusengera kugira ngo Imana imusure
kandi nawe agire kwizera kugirango Imana imusure, Imana ibane nawe, Imana imwongerere ibyiringiro byo kurushaho kwitegura kuko muri iki gihe kigoye. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. We kwita ku bindi nubwo ari byiza byiteho, nubwo by'ubutunzi byiteho rwose, ariko wibuke ingorane nyamutunzi yahuye nayo agashaka kwiyambaza Lozaro ku munota wa nyuma ataramwiyambaje cyagihe. Imana idufashe cyane, cyagihe ntiyamwiyambaje, ahubwo yamwiyambaje nawe amaze kugera mu ngorane. Niyo mpamvu Aburahamu yamubwiye ati rero ukiriho warumeze neza. Imana idufashe cyane, ukiriho warunezerewe, ariko none ubu ngubu umeze nabi. Lozaro akiriho yari ameze nabi, yarahangayitse nkaho yamubwiye turabizi urya imigati akifuza ubuvungukire utaye ntabubone. Niwibuka cya gihe imbwa zawe ibyo zamukoreraga igihe zariho, yari ameze nabi ariko wowe umeze neza, ariko none ubu aranezerewe. Haleluya, ubu aranezerewe, aranezerewe kuko Imana yamwibutse. Ubaranezerewe, ari mu gituza cyanjye hano, ntashobora kuzaho. Umva, ntago abari hano bashobora kuzaho ngaho, nkuko abari aho ngaho nabo badashobora kuza hano. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Bakundwa bakwizera Yesu TV, Imana ibafashe, Imana ibahe umugisha kugira ngo mubashe gusobanukirwa aya magambo. Urumva miki? Niba umeze neza umenye kuri atameze neza, niba umeze neza umenye kuri ameze nabi. Irengero ukiriho, kuko ntabwo uriya mutunzi yashoboye kugira icyo akorera Lozaro, ahubwo yamwifuje nyuma ari uko amuye mu gituza cya Aburahamu. Ngiye gusenga Imana. We wumvishe aya magambo uyu munsi wa none kuri iyi tariki, we wumvishe aya magambo kuri iyi tariki, reba umugambi wari ufite, reba uko wari uri, reba uko wari umeze. We wumvishe amagambo uyu munsi wa none ushobora kuba wari wabaye nka nyamutunzi uriya, garuka wongere usuzume imibereho yawe, usuzume imigendere yawe. Wowe wari warasubiye inyuma ongera ugaruke. Wowe wumvishe amagambo aribwo bwa mbere, fata umugambi kugira ngo utunganye iherezo ry'ubugingo bwawe. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Wowe wari warabimenyereye ukubyita ndabimenyereye, wibimenyera wibigirira bimenyerewe, ahubwo menya ko hari ingaruka zo kutaba hafi yo kugenzura iherezo ry'ubugingo bwawe. Imana ishimwe cyane. Reka dusenye Imana. Mana ndagushimye, ngushimiye amagambo yawe meza, ngushimiye amagambo yawe twibutsa, atwibutsa yuko tugomba kumenya iherezo ry'ubugingo bwacu. Hari abantu benshi babona bari muri isi banezerewe kandi bameze neza, ariko ntibite ku iherezo ry'ubugingo bwabo, ariko bashobora kubutekereza nyuma, bashobora kubyibaza nyuma igihe cyarenze. Ariko ndagusabye ngo Umwuka Wera yibutse umuntu wese wumvishe aya magambo. Umwuka wawe wera asobanura aya magambo uko ntayasobanuye, kuko ari we Mwuka, ari we Mujyanama, ari we Mwarimu w'ukuri. Fasha buri wese wumvishe aya magambo, aho azaba ari hose, igihugu azaba ari mu kimo cyose, akaba yumva iki ururimi. Ndagusabye ngo uzamwigishe kandi uzamukangure, uzamugirire neza, uzamwibutsa iby'uru rugendo, ujye umwibutsa kwita ku iherezo ry'ubugingo bwe muri ibi bihe bya none. Ujye umwibutsa kwita ku iherezo ry'ubugingo bwe no kugeza mu gihe kizaza, uhereye none no kugeza mu gihe kizaza. Urakoze Yesu, urakoze kubyumvishe, urakoze ko witeguye kubana n'umuntu wese ubasha kumva aya magambo, hanyuma akayashyira mu bikorwa. Urakoze Yesu kuko uyumvishe. Tubisabye mu izina ryawe ryera Yesu, amen. Nomero zange za telefoni ni 07
umunani umunani gatandatu icyenda icyenda kabiri itanu umunani zeru karindwi umunani umunani gatandatu icyenda icyenda kabiri itanu n'umunani. Imana ibaha umugisha bakundwa inshuti za Kwizera Yesu TV. Amen. Imana ibaha umugisha. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.